kandi we umufasha ni nyirububasha ni Yesu Kristo n'umutagatifu rero nemera iyo mbyutse buri gitondo agira atya nkabona randeba hari ifoto ye hafi y'uburiri nkabona randeba namureba kandi nkabona ararebesha ijisho rimwe irindi rigasa nitabona nahaguruka ariko simubona ariko naba ndyamye ndamubona nkabona ko ndeba munsabire rero kugira ngo nuye kuzajya ntinya ibihe byananiranye njye musaba kugira ngo anyigishe kwihangana anyigishe niyo ibihe biba bimeze nabi kwishima kuko ibihe byiza tubihabwa n'Imana iyo bitaraba byiza kandi Imana ibihari tugira icyizere rero mu buzima bwacu bw'abakristu n'abakuru n'abatoya twese tumenye ko Yesu Kristu aturinze hari ikintu ntakwibagirwa kuvuga cyadufasha muri iki gihe hari Kiliziya zifunze Kiliziya ntabwo ishobora gufungwa kandi Kiliziya ni Yesu Kristu kuko yavuze ngo ni musenyi ingoro ngo niyo yavugaga ingoro y'umutima we iminsi itatu izaba imaze kuzura ingoro rero y'imana turayihorana Yesu Kristo turimo tumurimo ingoro y'ingenzi ntifungwa na rimwe ni Yesu Kristo n'abamukunda izo ni ingoro nyinshi zitazafungwa na rimwe bibaho nigira ubwoba rero kuri iki gihe Kiliziya yacu yafunzwe oya ntabwo ifunze abakristu barahari Yesu Kristo abarimo tubashishikarize gusenga aho bari imuhira bari kumwe na Yesu Kristo Yesu Kristo turi kumwe igihe cyose turi kumwe n'ubutatu butagatifu Yesu Kristo turahorana ndetse yaranudutetesheje ariko ntitunabizi rimwe na rimwe yaduhaye marayika murinzi mujya mwibuka ko buri munsi tuba turi kumwe yaduhaye marayika murinzi Imana rero niyo Kiliziya yacu Yesu Kristo woherejwe muri twe n'Ikiliziya yacu kandi ubwo twemera uwo tuba turi kumwe nawe hari umupadiri ufunze ko Kiliziya zose z'ingenzi zirafunguwe abakristu bose n'abashaka kuzinjiramo dushimira Imana rero ahasigaye dukomeze dutegereze uwafunze niwe ufungura sibyo